yo bashatse kugerageza imana baje bazanye umugore yafashwe ari gusambana baravuga bati mwami twaje tuzanye uyu muntu nk'uko amategeko abivuga umuntu nk'uyu niyicwe nuko Yesu arababwira nimba rimwe muri mwebwe darabikora kuvavuka nabanze kumutera ibuye maze Yesu ararindira uyo mukenyezi bamwice cyukuri byari biteye isoni namwe mumve bose mu kugenda barahunga ikinera makenga nuko baje bazanye umugore umugabo babikoranye bakamurekaye makagenda ora korere cyane mwananje isi nuko yarahumanye kuko abagabo barajya imbwa nazo zikishura kuko abo bose bafungwa siko bose bakoze ibyaha iyo wirahiye ngo upfunge baca bakucirwa pirato burya abagabo bararya imbwa nazo zikishura koye suguangana nabakuru ibyabya bo birayishirwa nangingo nimwe yemibatsinda mbere nawo yo kwica umuntu ejo umva ngo yambitswizera anyuru gitunga rya leta nafungwe ngo baracyatohosa umukene nyarucari yizigitoki kukwa shonje Boe kwa mavo kimukongo Makaga pira yeme kunembo Ukuba kwisi bimaziki Ugami bgawe mana nibuze Chewi jisho janje mgananje Nira ngora chane kumenya Ibo nibibi kichisa uya Ikirogo jacharaguye Kinyereye kukitoki Kiti anyere yumupunzi Harakanu yeme uwarukanye Hora korere chane mananje Isi nuko yara humanye Kukwa bakabo baraja Imga nazo zikishura Kukwa bose bafungwa Siko bose bakoze ibyaha Iyo wirahiye ngo upfunge Baca bakucirwa pirato Burya abagabo barajya Imbwa nazo zikishura Kijije imumyi Ime itigeze ibona Ariku yo musi ye mwirabona Abaherezi bakuru ngo babyumve Aho kugira ngo banezerwe Batangura kujyagagura Yesu Ngo yakijije umuntu ku isabato Bashaka zo kuma umye Akazotungwa no guseka Kukira cho bakamufasha Batangure yeme kumuhonyanga Umukumukoresha ibyo bashatse Nukumugira umuja wabo Hora nukarire Joana hora Iyi si turiko yarahumanye
yesagiye nanumwe ari bumupume hora horere cyane mwanaje isinuko yarahumanye kuko abagabo barajya inganazo zikishura kuko abo bose bafungwa siko bose bakoze ibyaha iyo wirahiye ngo ufunge bajya bagucirwa pirari. Mukomere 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 cyane ndabaramukije mukunzi wanyu mako ndagira ngo twongere tuganire kandi uyu munsi nzi neza ko ntabwo byoroshye ariko hari ibintu tuba tugomba kuvugaho uyu munsi ndavuga ku bintu bitoroshye mu byukuri ndavuga ku bijyanye n'icyo Habyarimana yaba yarushije abandi banyagitugu cyangwa se yaba yararushije ubundi butegetsi nubwo nabonye ikindi ndavuga ku bugoryi bw'abasope cyangwa se imiteto y'abasope mvuge no ku bugoryi bw'inkotanyi ikindi ntabwo nje guhangana cyangwa se kugira icyo mvuguruza kuri madame uvuga Kayibanda buri munsi kandi afite ishingiro nabwiye ko afite ishingiro ariko kandi hari agahinda kamuherana aragahinda kamuherana ikindi hari umujinya afite kandi ufite impamvu ibyo ngibyo ntabwo ari kugira ngo wenda se ngo ntaze kuntuka cyangwa se avuge mubuze kuvugana uburenganzira bwe ndagira ngo rero nikorere debage na madamu ajye avuga kuri Kayibanda nanye mvuge kuri Habyarimana ariko bifite umusaruro atari kuvuga ngo aronja kwimuraho ikindi ntabwo nshobora kuvuga kuri ibyo ntavuze ku bintu maze iminsi mbona kuri madamu madamu magize iminsi afite umujinya ariko ufitiye guverinoma impamvu uriya mujinya wege nka filozofi yanjye cyangwa se gutekereza kwanjye ari ikintu kimwe ntarinjira kuri izo topic nari ndabwiye nuko iyo ndirimbo nayibakore kuko abantu bayisabye ari benshi bayinshimiye urabona ati rwose wakoze kutuzana indirimbo ya Niyomwungere Leonard ubwo rero hari uburyo nayikoze kandi nashyize n'amafoto y'abandi ngo bagabo bararya ngo imbwa zizishyura muragenda mubibona ayo mafoto yabo abo baharanira demokarasi ba Karasira ba Idamange ba Rashidi muragenda mubona kuri ayo mafoto n'izindi ntore nyine zivuga ngo imbwa zizishyura baririra n'abandi barenganijwe muragenda mubona hanyuma rero impamvu kuri madamu ndagira ngo mbabwire ko afite ishingiro ariko kandi mu bantu ngako mfite byinshi kandi mba mfite utuntu twinshi cyane two gukora hari inimero narayimbahaye reka mfite kuramutsa cya kibwa cyo kuri The Future TV narenganiriye nacyo muri za nimero ya indi bita The Root ni the Past TV ko njye nyita TV ariko ngo ntashaka ko nyita The Past njye nyita The Future na Future ndi kubona hariya warubwa rero ndakuramukije niba utakambakambye nkuko nabikubwiye ndakuramukije ariko wige ku umuntu w'umugabo uracyari umwana mutoya cyane ibintu uri kujyamo ntabyo uzi ikindi umenye ko uze kureba iyo ndirimbo bagararya imbwa zikishyura uri mu bazishyura rero urimo ya hanyuma rero reka ngende kuri madamu muri iyi minsi hari abantu banyandikiye ibyo mbabwira ntabwo ari ibitekerezo byanjye ko tubona yikomye guverinoma hari ikosa abantu bajya bakora mu buzima bagakora ikosa batarebye ingaruka ubundi ufite umuntu nka madamu muri guverinoma kire nazira kumukoraho unamubwiye ikintu ukabona aranze ugamugenda gahoro gahoro kugira ngo abitekerezeho ikindi ufite umuntu muri guverinoma cyangwa muri urugamba turimo ugafata umuntu umeze nka madamu uri active ukamuhambiriza iva nta n'impamvu umuhaye ugomba kwitega nyine ibitero byiwe ndamya gyewe ndabahamiriza ko nta rwanga afitiye guverinoma ahubwo aragira ngo abanze abishyure ko ntushobora gufata madamu widecry madamu wandika ibitabo madamu uvuga madamu tuki inkotanyi akazi kubita warangiza ukavuga ngo nta minisitiri ashoboye muri bo buhungiro nta n'umuminisitiri rero nshobora kugira kuri urugamba ngo murutishe madamu
yego harabatuka akabatuka kutwa banyina ariko gusakiriye cyo nzakimubwira tutarakora divorce nzakimubwira agabanye ashiremo imiyaga ariko niwe babyiteye ntabwo gushobora gufata ingwanyi ngo yikube na zero nguzanya amadegree se nibiki usanya amadiplome no umuntu nkuri yarakeneye ku rugamba ubwo rero yitakaje umuntu nkuri ubwo ugomba kwitegura ingaruka zabo ikindi sinumva impamvu umujinya wagenda wuzi ndanawumva nicyo ndacyumva rwose ubwo rero abambaza ibyo bintu mubanze mureke madame ashire umujinya ikindi simbizi ko ashobora kwemera kujya muri guverinoma gusa hari ibintu avuga ngasanga nibyo nka topic yari yakoze mu ijoro ndayumva ariko ndagira ngo mbwire abo banyumva ko ntabwo ndi kuvuga kugira ngo mwisegureho ya ndaya ngo nkore deba nawe azambwire azajya avuga ububwa bwa Habyarimana n'ibyiza bya Kayibanda jyewe ngomba kuvuga ibya Habyarimana ikindi nta ntirengagije ko Kayibanda yishwe ntabwo mbyirengagize ariko hari ibintu nshaka kureba aho bizarangirira kwa ngo nandi kukuri ariko kuzinzibiranya urupfu rwa Kayibanda n'abantu bishwe nk'abantu bashaka igihugu kiryoshye no biriya byo ntabwo wabintera mu rushinge ngo nemera ahubwo icyo nemera gusa nuko tutaheranwa nibyo ikindi nuko jyewe hari imiryango nzi hano y'abantu bafite ababyeyi babo biciwe hamwe na ba Kayibanda abo bantu bose ntugire ngo baricaye gusa niyo mpamvu akenje uravuga ati jyaho ngo mfatanye n'abo bantu nafatanya n'inkotanyi ngo iki kibazo dufite na madamu nawe muri iyi minsi urabona ko ari kugusha neza inkotanyi yari kuba tukakabakubita akabati mwa bigoryi mwe urumva ko inkotanyi ziravuga ati katuba tumuretse hariya arimo gukubita bya bigoryi bene wabo ikindi kiri mugomba kumenya hari inyungu za politiki ntabwoko ntanduga nta rukiga no ni inyungu za politiki ejo bundi mwabonye imyigaragambya abirabura barakubitanye bambikana imishanana abazungu bareba byo ntabwo bibareba hariya baravuga ati nimushake mumarane ibyo ngibyo nibyo abirabura turamenyereye muri abantu bari aggressive kandi kindi muri n'ibigoryi ko abazungu babifata iyo umuzungu abonye kanwa kariya biba kubirabura yubahiriza nyine ya mategeko iyo akiza kuba ari abazungu bene wabo babarinjiye n'amasasa bayaravuze simbana nabo se ndabayobewe ariko iyo babasuzugwe nyine kuriya n'inkotanyi rero ni kuriya icyo rero nababwira nuko abantu birukanye madamu muri guverinoma cyangwa se bakamutera umujinya akabivamo ikosa ni iryanyu gye simbabeshye ikosa ni iryanyu ibyo ngibyo rwose wamurekiramo nk'uko mako yibereye prefe aga prefegitura ibyiwe nta nuko mwari kumuremukiramo iryo ni ikosa mwakoze ibyo ngibyo ndabibabwiye ni ikosa rikomeye cyane namwe activiste muzabona nka madamu rero muzabona abandi ariko umeze nka madamu ntawe ikindi hari ababona batangiye kwataka bamakona ba madamu bamwe bakajugumira ati bageri iwacu ejo yari abivuze gute umuntu aba muri guverinoma atazwi atavuga atagira gute ibyo ndabyumva turi mu ntangiriro igikuru nabatangira ariko kandi kindi ntibibe bya bindi ngo ugiciye inkondo se ugicunderamo kuko hari abashobora kuza n'abanyacyubahiro cyangwa se badafite nako kababaro bibabirira inyungu kabugaca kigendera bikagoma mwibyo arutwa rero n'umuntu wa wundi uvuga ati genza arwana mpaka ntabwo turi mu ishuri hano aho wabwira umuntu gutwara gutya ngo turi muri discipline twese ibazo turabitse okay twaduze reka mbanze mbabwire ikintu cya mbere Habyarimana yarushije imyitwarire ku bandi banyagitugu nka FPL cyane mu karere n'abandi Habyarimana ndamya neza ko yaricujije mu mutima yaricujije ikindi baravuga ngo yari ikigoryi ngo ya madamu n'undi kubwira ngo yari inkotanyi ngo no Habyarimana yabaye umuntu wizera yari yamaze kumva ko igihugu kiri mu maboko y'abatutsi bakamubwira bati reka wowe umubyeyi urakomeye cyane Habyarimana akabyakira ikindi njya ndeba ibindi bigoryi ngo byari biri ngo mu maranse nyuma ya Habyarimana ngasanga Habyarimana yangaje ibigoryi kubera ko hari ibintu ndeba nk'abandi nubwo nta peti naba mfite hari umugabo tujya tugana akambwira ati ngo yari ofisiye sangrade nubwo ari ofisiye sangrade simbabeshye ibintu mbona bakora byo gusinzira birambabaza cyane Habyarimana rero ndagira ngo mbwire madamu ko Habyarimana yari umugabo
impamvu Habyarimana aricujije kubera ko urupfu rwa Kayibanda ntaho yaruwungira ibi ndajya ngumbwire n'abana ba Habyarimana ko rwose kujya kuri kiriya ukaba wahakana ni ikibazo ikindi kuba wazinzi kabiriya bintu mu mateka yacu nta butabera nawe uburi gushaka ni buri gushaka ubutabera turuka kuri jyewe nibaje ndi gushaka ubutabera ngomba kubutanga kugira ngo mbuhabwe icyo nemera Habyarimana rero niki nuko Habyarimana nyuma y'ibyo byose yagize gute yafashe umwanya biraboneka ko ku mutima hari cyamuriye Habyarimana iyo nibutse ku kibuga cy'indege cya Gregory Kayibanda hariya no ari iyo mugabo aburukuna akora ikosa nk'imuhira akaburukuna avuga ngo sorry cyangwa se akaburukuna avuga ati samahani mbabarira noneho akagenda aka ariko ibyo nigeze kubikora kera cyane reka ariko abagabo benshi bakora amafuti barangiza bakananirwa kuvuga ngo mbabarira ahubwo akagenda akagura ibitenge batamutumye rimwe na rimwe akagura n'ibitenge umugore yanga kubera ko iby'ibitenge ntabizi akagenda akagura tuvuge nk'urukweto ntiyabwiye umugore we ngo amukoreye surprise cyangwa se amukoreye bya bindi bya mubyita surprise agatunga uyu mugore we kumbe yarayamukuye amajigo ariko akabura aho ahera avuga ati mbabarira twemera tugura kuba ngo mbabarira biratugora ubwo Habyarimana nawe yaricujije kubera ko kubaka kiriya kibuga kakimwe interia Kayibanda ari Kagame ari kubigira gute ari kucyitira ngo nzabica nzabahondesha inyundo niko Kagame mu bwenge bwe niko ari kubigenza ariko Habyarimana kubera akoze kiriya kintu genje mvuga nti uriya mugabo ntacyo atari yakoze mu gihe ciwe ikindi Habyarimana yateje imbere abaturage abiseguraho ko yarazi icyaha yakoze umuntu wicuza imbere y'Imana ngo ndamutahura ateze imbere abaturage abacuruzi barakora ntacyo batagezeho aba koko mumbwize ukuri nibande iwanyu batari bafite amazi meza nibande mutanayishyura niye Habyarimana atageze no mugahenerezo mubwiye ko nabonaga ya matelefone yamwe bashyiramo intoki bakaraga ko navutse aho ngaho inyuma y'ishyamba muri centre hari abagabo bakire bafite amamodoka bafite ibiki hari mini trap yora mu muhanda atari nk'aba ngaho bajyayo rimwe kabiri gatatu bagafotora ngo imodoka ngo ubu ngo ziratambuka ibigo ry'igusa ninde munyarwanda wari bwigere asuhuka kubera inzara kubera kwabujwe guhinga keretse ibiza cyangwa ikirere nihe Habyarimana atashyize amashuri amavuriro mu gihe cyacu mujye mwirira kwa ubu ngubu se amashuri arahari biriya ni ibiraro byo kuragiriramo abahutu abo basope abatifite kugira ngo bizajye byitwa ko umbize bakinanira mashuri yabo ni ayindobano ibyo ndabivuga nkomeje ninde Habyarimana aheje mu murimo abaganga barabatutsi bavanze n'abahutu abarimu ninde Habyarimana yaba yarimiriye ngo ntikure ku giti ki barwigara abo bakaje guhaka bande nabande bose abo ngabo bose benshi cyane abo ntazi mwebwe muzi dore ko munavuka iyo ngiyo mu gihugu hagati yewe nabwiye abantu ko namenye isabune yo mu Rwanda maze gukura maze kugira nk'imyaka 10 sinari mbizi ibyo sinari nzi ko mu Rwanda haba amavuta n'isabune n'ibite nari nzi ibintu byose ko ari by'Uburundi urumva noneho Habyarimana yaramenyeraga ko umuceri weza akabamenyera ko bizikiritira igihara akabamenyera ibyikawa ninde muturage wigeze uhangayika kuga Habyarimana niyo mugeye hari ijambo madame yavuze ngo ni ikigo ryingo yanamukubita ngo nawe ari kumurasa ndavuga nti no aha ngaha nukurengera ikindi mu burenganzira bwe n'umujinya we niko abivuga si n'umujinya niko abivuga ni kubwenge bwe bimubwira ni nako abibona afite impamvu ariko nange noneho nje kumubwira impamvu Habyarimana nta wundi mu president tuzabona umu president
wicishaga bugufi wakosaga akabyemera akabikora president Habyarimana amaze kubona ubugamba rukomeye umuntu baramwara ngo ni ubugoryi buriya nibwo bwari ubumuntu guko yari ntabwo yarazi ko abanyafrika aba bahima zari imbyarye zishaka kubaka mpire kuryo bameye no gutanga ibitambo by'abanyina na bababyara baba bo sabantu Habyarimana rero ngo amwambika Peter Rwigema icyo ngicyo sinzi ko kigenda kuba yaragiye muri uwo muhango abo ati bari abanyarwanda reka mbambika ipeti Habyarimana rero yarameze nk'umuntu uzi ko izo ntambara zidashobora kubaho aribwo bwa bugoryi bw'abahutu mvuga kwirara burya ngo ingwe ntigufata ngo ingwe ntiyarizi gufata ngo kanwe yarabwirijwe ntamya ko ubu ngubu agarutse iryo kosa ntiwarimubwira none Habyarimana ubu muntu bwatereka tujye gusinya amasezerano y'amahoro ashutswe nawe abazungu mbabwira ngo nta kiri gikorwa n'abantu abanyafrika bazungu batabyinjira undi mu president Habyarimana umubyeyi tuzamukura nawe nawe niba kuvuga utagatifu nta mutagatifu uriho na Kayibanda ntiyari umutagatifu madamu ndabikubwira kandi ngira ngo umuntu ubwire ko tugomba gutangira kubaka urugo neza muri politique no mu mutwe ntabwo nje nshobora gufata abantu bose ngo mbite ibigoryi ngo mvuge ngo no niba ari umukuru w'igihugu ari cyubaro yarafite natwe ubwacu utwinjiyemo wikore introspection ntukore extrospection ukikore introspection wareba ibyaha wakwigereranya nawe ukavuga ati aha ngaha cyakora jewe kuri unit kigoryi jewe nakwihangaye rero uko mbona ibintu kuba ikibazo kakanya tunanirwa kurwanya inkotanyi ahubwo tugahita twishakira inzira ya bugufi yo guhita dufata ibintu byose tukabyomeka kuri Habyarimana oya aho tuba tunaniwe aho tuba tunaniwe ikindi ntabwo nigeze mvuga na rimwe ko Habyarimana adafite ikosa ariko hari ibyiza mwibukira sinjwa kubihuza na zero ikindi hari uko mubibona ngo kuba indege yaramanutse ngo ikwikubitiwe ahubwo se uwo muntu abandi ko babaye abagwaga se Habyarimana yawo mugwaga se uyu muzimu biri go bazerereza oya Habyarimana rwose jewe nk'umuntu sina nta kintu nta bintu byinshi cyane namuvugaho ariko ngiye yapfiriye ntabwo narakana gato cyane kuko ndabyibuka neza nubwo twari abana bato cyane ibi ntabwo tubitangiye gutwara somaga no mu ishuri ndabyibuka ko mwarimu yantwari ya gatabo bwa butabo bwa niba ari kangura niba ari iki bya bipapuro bimeze nk'amagazi twakundaga gusoma n'abahungu twiganaga turi mu wa kangahe turi mu wa gatanu primaire mu wa kane ya nawe ndamuramukije nirambire aranze twarasomaga twararebaga amahoro yarahindaga mu abantu cyose tubifate kubera ko turi guhuzagurika tubivunje na zero sinshobora n'umunsi n'umwe nta n'umunsi n'umwe gi nshobora guhereza umusadi nkotanye nawo sinshobora guhereza umusadi nkotanye ibyo zintu kazabintu ariko giye kujya kwituka nta simbishobora ikindi rero ndagira ngo mbwire madamu ko iki kintu rwose akomeza mbwire ububi iyi ni ntango ububi bwa Habyarimana nanjye nzamubwira ibyiza bya Habyarimana nitubivaho tuzajya ku bwiza bwa Kayibanda n'ububi bwa Kayibanda ibyo bintu tubivuge twerega ntabwo turi nk'abantu babandikira batekereraga ibintu bakicara bakaguma aho ngaho ngo nuko biri okay hanyuma rero ndabona ubugoryi bw'inkotanyi nuko mu magambo make izi topic ntabwo ndibuze kuzituka nguko nuko inkotanyi zimeze nka Joriji tigenda uje kuzana ingurube kwa Veronica Joriji ayikubita ku rutugu iri muri ugutwi Joriji genda uje kuzana no yagiye kuzana ingurube isafuriye Joriji kuko nyina yamubwiye ati ingurube wakagombye kuba wayisize mu kiziriko ukayikurura ndakubwiye kuyitereka kuyishyira ku gutu Joriji agiye kuzana isafuriya tejo mama yambwiye ko ngomba gukoresha iki ngomba gukoresha umugozi yambika isafuriya arakurura ageze impundi isafuriya yabaye
yabaye amasafuriya menshi ibinogo biki n'ibiki ati wa mwana we ntiwumva inkazankota ngisova ati nta drapo ririho nabo batireka dati noneho dushyire idrapo perezida gasohoka inyuma y'imodoka gapfupfunyukamo nanababwiye ko ari umuzimu gapfupfunyuka inyuma mu ntunze imodoka iri imbere gapfupfunyuka inyuma y'imodoka yewe gawe nguwo Joriji Joriji we nyabu nagenda uzane urushinge Joriji arangije kurufata arutwara mu ntoki aho kurutwara mu ntoki ngo yabonye ubunyo nibukina ngo niba ari ubuki niba ari ubufundi niba ari ubuki ngo ashyira mu bwatsi ashyize mu bwatsi arabushaka ararubura iba yaratwitse niba byaragenze gute niba rwarahiriye mu ntumbaza ati urushinge narubuze mama ati wowe nta kigenda izo nizankotanye Joriji ati nyina ati yewe ati jya mujye kunzana isafuriya isuka Joriji ati bambwiye ko urushinge nari kurujomba mu mwenda uku nguku kugira ngo ntirutakare ati none rero reka nshyire mu isuka mbwira nawe gufata isuka ngo ujye araharagata ishati arayica ngizo za nkotanye ati nta protokole ati yewe tejo bavuze ko ngizo nkotanye ok ibyo bivaho Joriji umwanzuro wanyu mu nkotanye nizo zifata wari ngo basomye igitabo cya Joriji nta somo bavanye mahubwo bigana Joriji ikintu bafashe nk'umwanzuro Joriji nuko ngo amena amavuta yo guteka ubuto amaze kubumena hasi ati mama aranyica afata ifu yongeramo n'ifu numva ko ayimenye niko inkotanye zikosora ko mwisha umuntu wavuze bagahita bamwica nawe amenya amavuta afashe ifu amenyemo inkoko yarariraga mu magi ati yewe ati noneho iyi nkoko iri kwa kundi nkoko niba ari gutetera niba ari kugira gute yaririye mu magi irariye amagi ati ya nkinya y'inkoko yabibonye ngo atera bigezo afata igisa atera bigezo abayiciye ijosi inkotanye zo aho ngaho ntabwo zikora bigezo ziba zabyitonde zabipanze ati ubwo bivuze turakwica ati wa ntindiwe y'inkoko uragira ngo uze kubibwira mama uko byagenze Joriji ngo wagiye kubundikira amagi nta bintu muri kubona inkotanye zibundikiye abundikiye umurambo babundikiye umurambo nabo babundikiye uburwayi n'ubumuga n'urupfu rwa Kagame byose barabundikiye none nabonye sinzo bari kwerekeza nk'umwana w'igitamba mvuga ati ntabwo ari uko nguko dore icahari icaruko Kagame sinema ngibyo ubugoryi bw'inkotanye kwica abantu bajya kubivuga ukavuga ko ubivuze ugomba kumwica bahama kugomba kubahiga ngo ni ubugoryi icyo bintu nimubive mu mubireke byararangiye kuko ntabwo mushobora kwica abantu bose ngo mubamare mako mushobora kwica mukashyu ako kanya ariko bama ko bari kuvuka uyu munsi ni bangahe abari kumva ibintu ni bangahe ababona ukuri kw'ibyo tuvuga ni bangahe ubugoryi bw'abahutu rwo nzabugarukaho ku buryo burambuye kwicara ngo baraba mu mahoro ngo batigeze bashaka gushaka kwigana abantu badafite ikibazo ngo babeho mu bwo buzima bazi neza ko imbere mu gihugu n'inyuma bahiga barabwiye ati nimukore igisirikare dore abandi bamaze imyaka 30 bakora igisirikare cy'ubwoko bumwe ntibumva ngo ubwo bugoryi bw'abahutu buzabokama ushaka kwishyira kuri ku rwego rw'abantu bagashize kandi bo bari guhigwa murakoze rero ntabwo mbatindiye ndagira ngo tugumane ndagira ngo muri iminsi tubane hamwe ikindi ndagira ngo rwose mwumve ko nta rwango mfite nta kimfite mfite ariko ndagira ngo iyi deba ya madamu na Habyarimana Kayibanda yamaze kurenga igipimo kuri jyewe imaze kuba ibintu birebire ariko ugenda agira ngo noneho nge nivugira ibyiza bya Habyarimana nzavuga ibyiza bya Kayibanda cyangwa se ibibi byiwe nabyo nshobora kubivugaho noneho kugeza igihe tuzahura abantu bakumva ukuri ngo nukuhe atutibagiwe ko intore ziduhiga mwese mwige kumenya intore ubime ijambo cyakora niba kwandikira nka kuriya cyaruti kinyandikira ibyo ngibyo ni ibisanzwe ubwo rero intore nkazazindiza ababyiringiro mwihangane kandi ushake na bagenzi bawe baze kuko baguhatanya ikivi
ubundi mbereke uko intama zambarwa tubereke demokrasi tubereke ubumuntu tubigishe ukuri n'urukundo murakoze yari umukunzi wanyu mako ni aho ubutaha cyangwa se mu yandi masaha nk'uko bisanzwe bye